kurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri radiyo Urumuri. Amakuru ava impande enye z'isi yose, amakuru acukumbuye, amakuru yuzuye ubusesenguzi, nta handi wayasanga uretse kuri radiyo Urumuri. Mukomeje kumva radiyo Urumuri, turabashimira ko muri benshi muri gahunda zinyuranye. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda. Iyi ni radiyo y'inama mpuzabikorwa ya Societe Civile Nyarwanda CCCR. Turi kuwa gatanu tariki 21 Gashyantare umwaka wa 2020. Twongeye kubasuhuza aho muri hose, tubahaye ikaze muri aya makuru, aho tugaruka kandi tukibanda ku bitekerezo by'abakomeje guha icyubahiro Kizito Mihigo watabarutse. Kizito yaritanze wese ashyira mu bikorwa urukundo. Abantu tuvuga urukundo rwa mugenzi wacu turukinisha, ariko Kizito we yabashije gukunda kandi arirekura, arakunda koko. Jean Claude Nkubito ni umwe mu bari bamuzi neza, ari we n'abandi baramuduhaho ubuhamya. Kuri uyu wa gatanu i Gatuna habereye inama yongeye kwiga ku kibazo cy'umwuka mubi hagati y'ubutegetsi bw'u Rwanda na Uganda. Kuri mikoro ndi Jean Claude Murindahabi, hano pari muri studio ya kane ya radiyo Urumuri, naho Celestin Sebahire ni utugezaho ibiganiro, ari kubugenzuzi bwa gahunda ndetse n'ikoranabuhanga muri studio ya kabiri mu Bubiligi. Turagushimiye Celestin. Akababaro, akumiro ndetse rimwe na rimwe n'umujinya mwinshi biracyari bubisi kuri benshi bakunda Kizito Mihigo witabye Imana mu mpera z'icyumweru gishize. Muribuka ko polisi y'u Rwanda ibinyujije mu itangazo yavuze iby'urupfu rwe kuwa mbere tariki ya 17 Gashyantare. Polisi ikaba yaravugaga ko yiyahuye, nyamara imiryango itandukanye idaharanira uburenganzira bwa muntu ikomeje gusaba ko habaho iperereza ryigenga n'ubwo ubutegetsi bw'u Rwanda butabikozwa. Hari n'abaheraho bemeza ko nacyo ari ikimenyetso cyo kudashira amakenga ibyatangajwe n'ubutegetsi ku rupfu rw'uyu muhanzi wakundwaga n'abanyarwanda n'abanyamahanga. Abazi neza Kizito bemeza ko yari umuntu wicisha bugufi mu mvugo no mu ngiro, bemeza ko hejuru y'ibyo yari yifitemo indangagaciro n'impano z'indashyikirwa. Mu mwanya nibyo twabajije umwe mu bamuzi neza ndetse wanavuganye nawe mu kwezi gushize, ni Jean Claude Nkubito. Twaganiriye ari Bruxelles mu Bubiligi. Kizito yaritanze wese ashyira mu bikorwa ibyo yemeraga, ibikorwa ashyira mu bikorwa urukundo. Abantu tuvuga urukundo rwa mugenzi wacu turukinisha, ariko Kizito we yabashije gukunda kandi arirekura, arakunda koko. Impamvu mbivuga ni iki: Kizito yabaye hano mu Bubiligi, Kizito agakora ibitaramo by'indirimbo z'Imana. Benshi ntibakundaga no kubyishimira kubera ko Ububiligi uko bumeze n'abanyarwanda bahari n'uko babana wenda bigenda bihinduka, ariko hari igihe rwose abantu bitewe n'ubwoko barimo buri wese yabanaga n'uwashaka ariko wo mu bwoko bwe. Kizito rero ntabwo ari uko yari ameze, yakoraga ibitaramo atabazi, kuko n'abo bantu yanaririmbiraga ntiyari abazi, yabaririmbiraga nk'uririmbira abantu b'Imana, abantu bose bakiyumvamo, kuko yigishaga urukundo, akigisha kubana neza, kandi ukabona ko urabona hari ababikora, hari abantu bigisha ubumwe n'ubwiyunge kubera politiki. Kizito rero yabikuraga, yigishaga nk'umwana w'Imana wigisha abana b'Imana basangiye se ari we Imana yabaremye. Kizito yari afite imyaka 38, ariko mugomba kumenya ko yageze hano afite imyaka nka 22, 23, ariko yari aturushije ubwenge, yari aturushije ubukure, yari aturushije kubona kure, yarebaga kure cyane, kurenzaho kuko ashobora kubona nk'abantu banamuruta, kuko we ntabwo yabikoraga nko kwihangana. Muri we harimo kamere y'urukundo rwa mugenzi wawe, akamukunda uko yikunda. Akigera hano urabona yari umwana wiga, yabaje no kwiga hano buriya mu Bubiligi, hanyuma abona kujya muri conservatoire.
abantu bamwe babanje gukeka ko ari umwana uje kuririmbira leta y'i Kigali nk'uko bayita. Noneho buhoro buhoro uko bagenda bumva ibyo aririmba bamera nka baravuga batariko nubwo bwose twakeka ko avuga ibintu bya leta y'i Kigali ariko baza atari byo, kuko iyo wageraga nko mu kiliziya hariya ikure kwa Padiri Mfizi iyo yabaga yaririmbye bamutumiye, hari abantu bwa mbere hazaga abantu birumvikana ko nko bwa mbere hazaga yenda abatutsi kuko babaga baje kureba umututsi mu ntangiriro, ariko hakaza n'abahutu basanzwe batajya bajya mu babogama cyane bakabwira abandi bwaki ugasanga kiliziya yuzuye. Noneho bya bindi byari byatangiye abantu bumva ko baje kureba mwene wabo bahuje ubwoko, bikaza biba nk'aho baje nk'abavandimwe bahuye bagasigara bahana amahoro. Bose n'indirimbo za Kizito yaririmbaga ubwiza bw'Imana, bose bakarizwa n'ibyishimo byo kubona umwana muto gutyo, kuko icyo gihe yari mutoye. Burya Kizito mumubonye yageze i Kigali yari muto cyane, umwana muto gutyo ajya imbere y'abantu akaririmba, ariko ukabona buri muntu wese bimukoze ku mutima. Nkeka ko ari yenda ari nk'igikoresho cy'Imana, Imana inyuzamo ubutumwa. Sinzi niba nawe yari azi ibyo aririmba, kuko iyo ubisubiyemo ubona harimo ubutumwa. Urumva twagiye twiga mu maseminari tukagira ahantu tugera, ariko hari uburyo asobanura ibintu by'Imana ukabona umuntu usanzwe utabyize. Ibyo byose Kizito ntabwo yize yiga teolojiya, nta na filozofiya yize, ariko yasobanuraga ibintu by'Imana ukibaza ukuntu uwo mwana w'umukristo usanga mu by'ukuri ashobora kwisobanura ibyo bintu n'imikorere y'Imana akayisobanura bigeza binarenze n'ibyo byakorwa n'umupadiri wanabyize. Kizito ntekereza ko yabaye igikoresho cy'Imana, yanyujijemo ubutumwa, ahubwo abantu bari bakwiye gufata umwanya bakabwumva. Ubuzima bwe ni isomo ubwabwo. Ari ababanye nawe muri gereza kuko yahabaye imyaka 4, ari ababanye nawe biganye nawe mu mashuri abanza, abiganye nawe mu mashuri muri Saint André cyangwa muri Petit Séminaire cyangwa se naho ngaho mu Bufaransa, ari n'ababanye nawe hano mu Bubiligi. Ubuzima bwe ubwabwo ni isomo. Noneho ibihangano bye nabyo ni isomo rikomeye, kuko nk'indirimbo ze z'Imana ntabwo ari indirimbo zo guterura zaburi ngo ajye kuririmba. Ubona ko ashyiramo ijambo ry'Imana. Ni indirimbo zerekana uko umuntu akwiye kubana na mugenzi we kugira ngo banogere Imana. Ikindi ni indirimbo za politiki tubona yagiye aririmba. Iyo ubonye umwanya wo kuzitega amatwi usanga muri indirimbo zo kwigisha abantu ukuntu babana kivandimwe, ko buri wese aho kugira ngo abere undi muzigo ahubwo mubere umuvandimwe wamugirira akamaro. Tubabwire ko kuri uyu wa gatandatu tariki 22 Gashyantare ari bwo hateganyijwe imihango yo guherekeza mu cyubahiro no gushyingura Kizito Mihigo. Kuri uyu wa gatandatu kandi Buruseli mu Bubiligi, abari mu miryango ya societe civile barunamira baha icyubahiro Kizito Mihigo. Barahurira mu gikorwa cy'amasengesho, nyuma banahure mu biganiro bivuga ku burenganzira bwa muntu. Robert Mugabo w'Indekwe ni umwe mu bateguye uyu munsi, akaba ari perezida w'inama y'ubutegetsi wa Jambo ASBL. Aratubwira ibiteganyijwe. Ku gatandatu tuzakora ibikorwa bitatu. Harimo igikorwa cya misa yo gusabira nyakwigendera Kizito Mihigo, kugira ngo amasengesho yacu amuherekeze mu iruhuko rye. Iyo misa izaba saa 6 kuri Eglise Saint Roch Buruseli. Tukaba dushimiye abazashobora mwese kuza kwifatanya natwe mu masengesho. Mbere yaho gatoya rero saa 4:30 tuzaba twahuriye imbere ya Palais de Justice, aho tuzibuka Kizito Mihigo tunashimangira ukuri n'ubutabera ku byamubayeho. Nanone twongere duhurire saa 8 kuri Passage 44, aho tuzibuka Kizito Mihigo. Tunakana jya muri conference ikangurira abanyarwanda n'abanyamahanga kwanga no kurwanya akarengane, guharanira ubutegetsi bufite ubutabera no gusaba ubutabera ku bwicanyi bwose
bumaze kurambirana byakorewe abanyarwanda, abahutu, abatutsi n'abatwa, kandi bukanahera no kuri buno bwicanyi bwakorewe umuvandimwe wacu Kizito. Gahunda nk'iyi bayitegura bafatiye ku ndangagaciro zidasanzwe babonye kuri Kizito Mihigo nk'uko Robert Mugabowindekwe akomeza bitubwira. Icya mbere ni uko yari umukristo. Mu gikristo batwigisha ijambo ry'Imana, banatwigisha ukuntu ko twahindura umutima wacu kugira ngo tube abakristo nyabo, tugane inzira y'ubutagatifu, dukunda abandi, tubabarirane, twiyoroshye. Ibyo n'ibindi byinshi Kizito Mihigo yerekanye yuko yagezeho, yerekanye yuko yashoboye, kandi ashimangira atwereka inzira natwe ducamo kugira ngo tube abakristo nyabo. Icyo kintu ndi kumva kiri mu bintu bimwe bikomeye bituma urupfu rwa Kizito Mihigo rwarababaje benshi cyane. Ikindi cya kabiri navuga ni uko mu byo yavugaga, mu byo yarwaniraga, byafashaga benshi, ari abo bavandimwe bo bandi yavugaga nabo bapfushije, nabo badashobora kurira ababo, kandi nabo bagomba kwibuka. Abo bantu bamwibonagamo, bakumva arabavuze, bakumva arabavugiye, bigatuma ako kababaro ndetse n'uwo mujinya bafite muri bo ugabanuka. Navuga yuko byameraga nk'uvura umutima. Icya gatatu nakomerezagaho kandi numva gikomeye ni uko ntabwo yafataga igihe cyo kubivuga gusa, ntabwo ari ukubivuga gusa cyangwa ngo abirimbe gusa, yabishyiraga mu bikorwa, ari ukubabarirana, ari ukwigisha. Yarabyerekanaga, akajya muri za gereza, akajya guhura n'abana, akabigisha, akabereka inzira, akicisha bugufi. Ibyo yigishaga byose yarabikoraga. Rero ntabwo ari amagambo gusa. Icyo rero gutanga urugero ku bikorwa ni ikintu gikomeye cyane, kandi nacyo nanjye ku giti cyanjye numvaga nshimye cyane. Icya kane narangirizaho ni uko Kizito Mihigo, nkurikije amateka ye, kuba umuryango we yarawubuze muri jenoside yakorewe abatutsi, yashoboye kubabarira. Ni ikintu gikomeye kitoroshye, ariko yakigezeho. Ariko ntabwo ari icyo gusa, yageze naho abona icyo amateka ye yamwigishije. Icyo ni ikibazo akunze kubaza cyane no mu ndirimbo ze, ati amateka yacu, amateka yawe yakwigishije iki? Kuri we rero icyo kintu yakigezeho, akaba ari ikintu nemera kandi nshimira kuko kitoroshye kugerwaho. Kandi kuri we icyo yabonaga nuko amateka ye yamubwiraga kwigisha ku bana, kwigisha ubumuntu, kwigisha urukundo hagati y'abanyarwanda, kandi akaba yarabiharaniye kugeza apfuye. Rero nkaba mbashimangiye kuri wa gatandatu kwitabira izi gahunda izo mushoboye, kuko ni ngombwa kuba twese duhari kugira ngo dufatane mu mugongo, twibuke kandi dushimangire inyigisho z'uyu mutagatifu wacu Kizito Mihigo.
mukomeje kumva radiyo urumuri, radiyo sosiyete sivile nyarwanda CCCR. Mushobora no kuyumva munyuze ku rubuga rwa interineti kuri /www.website/radiyo.com cyangwa /radiyo.co.co/co/kaberamye/CCCR radiyo urumuri. Mushobora no kuyumvira ku rubuga rwayo rwa Facebook ndetse na YouTube. Kuri uyu wa gatanu i Gatuna habereye inama yongeye kwiga ku kibazo cy'umwuka mubi hagati y'ubutegetsi bw'u Rwanda na Uganda. Mu myanzuro yafashwe nk'uko bigaragara mu itangazo ryashyizwe ahabona, harimo ko Uganda yasabwe kwihatira gusuzuma ibyo ishinjwa ko yaba icumbikiye, igashinjwa ko yaba inafasha abashobora gutera u Rwanda. Bibaye ari byo, iki gihugu kigasabwa guhita kibihagarika. Mu gihe cy'ukwezi n'igice abategetsi b'ibi bihugu bazongera guhura barebere hamwe aho ibintu bigeze. Ku murongo wa telefoni mugenzi wacu Ben Mugisha uri i Kampala, ushobora kutubwira uko hakurya aho babona iby'iyi mibonano y'abakuru b'ibihugu, niba koko iri gutanga umusaruro n'icyizere cyo kugarura ibintu mu buryo? Urakoze cyane Jean Claude. Byabayeho Abarundi, Abanyarwanda, Abanya-Uganda bose bari biteguye ko umupaka uyu munsi umupaka uri buze gufungurwa, ari naho umupaka wa Gatuna. Nk'uko mubizi niwo mupaka wa mbere wabanje gufungwa, hanyuma babwira abantu ngo bajye guca Kagitumba, hanyuma na Kagitumba bagezeho basanga harafunze, bati ni muce Cyanika, naho basanga harafunze. Rero twari dufite icyizere, n'Abanya-Uganda bose bari bafite icyizere yuko umupaka ushobora kuba ugiye gufungurwa, kubera ko ariho hambere habanje gufungwa. Rero abantu ibyo bari biteguye ntabwo aribyo byabaye, ahubwo abantu bose hano rwose bacitse intege, baravuga ati se amaherezo azaba yahe? Imyaka ingahe yose abantu ntawe utwara ikintu i Rwanda, umunyarwanda atashobora kuza muri Uganda. Muri make Abanya-Uganda bacitse intege, urabona nta mbaraga bafite hafi ya bose. Abanya-Uganda barabona ko nta cyizere, kuko barakubwira bati inama zimaze kuba ni nyinshi, kandi ntibabona ikintu gikomeye cyane cyari kiri aho ngaho cyari gutuma umupaka utafungurwa kuri uyu munsi, kandi ari naho bakoreye inama. Ariko Ben Mugisha, mu kanya nabonye kuri Twitter Perezida Kaguta Yoweri Museveni yandika nyine avuga ko yongeye kwihanganisha Abanya-Uganda n'Abanyarwanda baturiye uriya mupaka, bari bishimiye yuko hahozeho ikintu cy'ubuhahirane bikaba byarahagaze kandi bikaba byarabagizeho ingaruka mbi. Yabaye nk'ubihanganisha, ariko yongeraho ko bari gukoresha ibishoboka byose kugira ngo ibintu bigaruke mu buryo, ku buryo guhamagara natekerezaga ko wenda hari icyizere kiri kugaruka, nubwo nyine itarafungurwa, ariko ko iyo mibonano hari ikintu yaba yagaruye cy'icyizere aho ngaho. Wowe ntabwo ari kubibona ukurikije nk'uko wabonye Abanya-Uganda bari kuganira? Mu bisanzwe nta cyizere gihari kinini, kubera yuko uko bukeye n'uko bwije u Rwanda rufite ibirego bikomeza ruzana, ko mu minsi 15 bavuze, urabona yuko mu minsi 15 bavuze ngo bazongera guhura. Rero mu nama zigiye zibaho, mu mishyikirano igiye ibaho, ba minisita bajya i Rwanda bagaruka, ba minisita baza Uganda bagaruka. Unakurikije n'ijambo Perezida Kagame yavuze mu nama y'abayobozi b'igihugu, avuga yuko bo gufunga imipaka ntacyo babwiye, ahubwo bo bateye imbere, Uganda ariyo yasubiye inyuma. Ibyo byose nta cyizere biha Abanya-Uganda cyangwa Abanyarwanda bakoreraga business hano muri Uganda. Rero muri make abantu bose bari imyoza, kuko urabizi ko mu gitondo bari bangiye abanyamakuru, abantu twari turi hariya benshi bari bagiye Gatuna, tuzi yuko hari buze kubaho inama cyangwa se bari bemera abanyamakuru, ariko bemereye televiziyo y'u Rwanda na UBC byonyine gusa. Nuko tekinoloji yabayeho, hanyuma NBS ikaba yagerageje, nako NTV ikaba yagerageje kubyerekana ibikuye kuri UBS. So nta cyizere, abantu bose bari imyoza, abacuruzi bari imyoza rwose. Icyizere cyo uyu munsi
nubwo iyo twita yasohotse ariko wabonye ko nayo yari iyo kwihanganisha, ntabwo yarimo kwizeza cyane, kuko yavuze ati turashyiramo imbaraga ariko nta cyizere gikomeye gihari. Ben Mugisha, mbere gato y'uko iyi nama y'aba bakuru b'ibihugu ibera hakurya aho ngaho i Gatuna, ikinyamakuru cy'afi ubutegetsi aho ngaho i Bugande cyitwa New Vision, mu nkuru y'ibanze cyagaragaje ko bimwe mu by'u Rwanda rwasabaga ko hari icyubahirijwe, nicyo cya kindi cyo ko u Rwanda rwasabaga ngo rwake urupapuro rw'inzira passport umwe mu banyamuryango ba RNC. Icyo kinyamakuru cyagaragaje yuko ngo iyo pasiporo yayatswe, akaba ari Charlotte Mukankusi. Ibyo ngibyo nta kintu bihindura ku bijyanye n'uko umwuka wifashe, nta bindi byaba byakozwe mu rwego rwo kubahiriza ibyo biyemeje gukora ku mpande zombi. Hari ibindi byaba birenze ibyo ngibyo kuri uyu wa gatanu? Icyo kwambura Mukankusi Charlotte passport cyatinyishije abanyarwanda b'abanya-Uganda hafi ya bose bari muri iki gihugu, bavuga bati ese ko na Charlotte Mukankusi yavukiye muri iki gihugu agakurira muri iki gihugu akaba yambuwe ubwenegihugu, ese twebwe biraza kugenda gute? Ku buryo ubona ko byateje umwuka mubi, aho usanze abanyarwanda 3, 4, 5 urasanga bavuga bati ese ibi bintu biragenda gute? Ese Kagame icyo azajya asaba cyose azajya gihabwa? Ntabwo bazajya babanza kureba impamvu. Nta yindi reaction irabaho kugeza kuri iyi saha. Nta uramenya nimba nta makuru ari aho ngaho akomeye cyane navuga ngo namaze kubona, ariko ndibaza ko urabizi ko inama irangiye umugoroba ugeze winjiyeho, rero turakomeza gukurikirana amakuru. Ejo tuzashaka uko twaganira n'abandi bantu baduha amakuru atandukanye. Hanyuma ikindi kintu nakubaza nyine ubwo uri Kampala, ubundi n'ejo bundi Paul Kagame yabisubiyemo muri ya nama wakomojeho avuga ngo abategetsi b'u Rwanda babwiye abanyarwanda network yawe ntabwo imeze neza. Navugaga nti muri ya nama y'abayobozi bakuru Paul Kagame yari yavuze ko ngo bongeye kwibutsa abanyarwanda ko badakwiye kuba bajya muri Uganda ngo kuko ngo kujyayo bashobora kuba bagirirwa nabi. Wowe uhibereye ubundi icyo kibazo koko hari ikiriho? Kuva na mbere hose urakurikirana radiyo Urumuri, nkora ibiganiro n'abanyarwanda. Uganda ni igihugu cyahaye gifite abanyarwanda bana Uganda benshi cyane, hakabaho n'abanyarwanda b'impunzi, hakabaho n'abanyarwanda binjira baje guhaha baciye mu bumenyi bw'amateka cyangwa se mu nzira zitemewe n'amategeko. Abo rero baciye mu nzira zitemewe n'amategeko ni nabo bariho barasubizwa mu Rwanda, uko babasabye barabasubiza, ariko kugeza kuri iyi saha nta murambo w'umunyarwanda turabona, ntawe turasanga bavuga yuko yakubiswe. Nabo bafatwa mu buryo bw'amategeko kandi bagatwarwa mu buryo bwemewe n'amategeko. Nta munyarwanda uhohoterwa muri iki gihugu, kuko bizinesi nyinshi ziri hano muri Kampala no mu nkengero za Kampala ni iz'abanyarwanda n'abanyarwandakazi, baba baje kera, baba baje vuba, ndetse n'abanyarwanda b'abanya-Uganda nkatwe. Amakuru nyine yakunze kuvuga yuko hari abanyarwanda bagera kuri 200 bashobora kuba bagifungiye aho ngaho muri Uganda. Bijya bivugwaho mu bisanzwe nk'uko leta ya Uganda yagiye bitangaza inshuro nyinshi, nk'uko no mu Rwanda hari abafungwa bakoze ibyaha, ni nako na hano umuntu yakoze icyaha ntabwo kuba umunyarwanda bimuhanaguraho icyaha, kandi ntabwo abanyarwanda iyo bageze muri Uganda bahinduka abamarayika. So byashoboka ko hari abafunzwe kubera ibyaha byabo bakoze, ariko umubare wabo ntabwo twawumenya. Ubwo abo mu iperereza ry'u Rwanda nibo bawuzi, kuko ngira ngo no mu ifatwa ryabo leta y'u Rwanda niyo iba yabigizemo uruhare, kuko ntiwamenya abantu bafungiye mu gihugu atari wowe wabafunze, ngo umenye umubare wabo atari we wabikoze. Dusoza Ben Mugisha,
iyo ureba nk'ibinyamakuru bicukumbura cyane cyane nk'ibyigenga aho ngaho muri Uganda, iyo bikomoza ku kibazo cy'ingaruka zatewe n'ifungwa ryo mu mupaka w'u Rwanda na Uganda, bavuga ko hagati y'ibi bihugu byombi abahahombeye cyane ari bande? biravugwa kandi na leta ubwayo irabyivugira. Leta y'u Rwanda nk'uko ubizi ntabwo yari ifite ibyo kurya byinshi, ni twebwe Uganda niyo yagurishaga ibyo kurya. So mu buryo bw'amafaranga leta ya Uganda yarahombye, ariko ntabwo yahombye ibyo kurya, kuko ibyo kurya n'ubundi abaturage basigaye babirya. Twavuga yuko leta y'u Rwanda ariyo yahombye cyane, kuko abaturage bayo babuze ibyo kurya, ku buryo ikiro cy'akawunga kikiva hano cyaguraga amafaranga 500, ariko ubu kiri ku 1,200 y'amanyarwanda. Bisobanura rero nubwo twebwe twahombye mu buryo bw'amafaranga, ariko u Rwanda rwahombye mu buryo bw'imirire mibi y'abaturage n'ubuzima guhenda. Byose ugiye kwitegereza urabona ko biri kuri ntuze, ukurikiranye ibinyamakuru uko bigenda byandika, byaba ibya hano mu Rwanda, byaba ibya hano muri Uganda, byaba n'ibyo mu Rwanda. Biragaragara yuko hano muri make ibihugu byombi byarahombeye, ibihugu byombi byarahahombeye, ariko cyane cyane byagize ingaruka mbi ku baturage b'abanyarwanda. Ndagira ngo ngushimire cyane Ben Mugisha, Reverend Pasteur Ben Mugisha, uri umwe mu bakora n'ibiganiro ndetse n'amakuru kuri radiyo Urumuri. Ndagira ngo ngushimire cyane, weekend nziza aho ngaho i Kampala. Urakoze cyane. Amakuru uyu munsi ntaha tuyasoreje, mwakoze abayakurikiye kuri mikoro. Ndi Jean Claude Murindahabi, hano i Paris muri studio ya 4 ya radiyo Urumuri, naho watugejejeho ibiganiro uyu munsi akaba ku bugenzuzi bwa gahunda n'ikoranabuhanga ni Celestin Sebahire muri studio ya 2 ya radiyo Urumuri mu Bubiligi. Wakoze cyane Celestin. Inshuti bakunzi ba radiyo Urumuri mwese abaduteza amatwi, weekend nziza.